Niko madamu. Ngwino hano, mbabaruze hano. Niko, nta n'isoni kwambara ubusa imbere y'abantu hano hanze. Hano hanze aha. Uriya ntari bimugenda gute? Bigaragara ko noneho ushobora kubona asohoka nta n'ikintu wambaye. Igatinyuka itakafashe. Nta n'isoni, nta n'isoni. Iguye ari wowe warebaga. Ni icyo ubonye utazi cyangwa ni icyo ubonye usanzwe utazi muri byose. Zikristo mwigo ukagira ngo nishe abantu. Yewe niko se babuja. Yewe ahubwo udatuma mvunika guseka. Ubundi se irinze kugureba he? Ego baba we mbega ibintu mbonye, mbega ibintu mbonye. Yewe narinzi ko ari jyewe jyenyine wabibonye, naho kumbi n'umugabo wawe yabibonye. Mbwira ikintu ubonye wowe kuri njyewe utazi. Kubisa ibiguye icyo mfite se gifite. Ni kimwe gitangaje ku buryo mbonye washinyanze waje wansekeye. Madamu. Ngwino hano, mbabaruze hano. Niko, nta n'isoni kwambara ubusa imbere y'abantu hano hanze. Hano hanze aha. Uriya ntari bimugenda gute? Bigaragara ko noneho ushobora kubona asohoka nta n'ikintu wambaye. Igatinyuka itakafashe. Iguye ari wowe warebaga. Ni icyo ubonye utazi cyangwa ni icyo ubonye usanzwe utazi muri byose. Ese ni kubitakara kumva ari ikintu gikomeye gitangaje we ntiyatakara. Kubiguye nibyo bintu ugiye kugira ibintu by'intambara ngisubiye iraguye. Nibiguye se ukoze icyo utaje ngo uyiterure. Jewe ari ibintu nakunda. None nta n'isoni ngo ye. None nje ngena nyigufashije se kugira ngo noneho utatakara. No hanze mbese n'abantu nibaba bari bose n'iki byose n'abantu n'abarabaza bari hari bose babibona. Ibi ni biki? Ibi ni ibiki ndi kubona? Wenda se nta n'isoni binaguteye. Nta n'isoni. Giswime iraguye. Si uriko navuga bigize ibintu by'intambara n'ibiki bidasanzwe ubona. Kubiswime iguye si ibintu byoroshye we ntiyagwa se ubundira. Irancitse iraguye. Kandi ikindi gikurikiyeho ni wowe ubonye ko iguye. Niba hari n'abandi babibonye ubwo n'abari banduritse amaso. Wowe se ubirebe gundi wagira ngo bigende. Nibiguye ni icyo ubonye utazi. Ibyagaragaraga ni ibyanjye. Hari ibyo yaragaragajemo. Mbwira ibyo yaragaragajemo mbere yo kumbwira ngo giswime iraguye. Siko bigize ibintu by'intambara we. Nuko mana yanjye. Si wowe nawe iguye mu muhanda muri kaburimbo wavuga ayangana iki ko nshimye iguye mu rugo. Giswime iyo udahari, uhari udahari, njyewe nkontorora iswime izajya iguhari udahari. Kunyine nizajya nuko izajya ibashatse ko. Se ngendera kuko nguhari cyangwa udahari. Werekanye ngo ibyawe. Nuko ngo iyo naba mari naba ntahari, nuko ngo nta kintu bivuze, nta kintu bivuze. Ubundi icyo nshaka nuko ugomba kugira kondisiyo. Kumenya uko wifata. Ubu se abantu bakubonye bangana. Shinye ngena ndi hano kuri. Mbibonye no kuri tedi kuri no kuri telefone. Ubu se nta bandi bakonye mu gipangu hanga. Reka nkwibwire rero. Ranane, ugeze noneho witeshka amaswimo. Rekera aho ngaho. Icyo nmaze kukubonera. Byarengeye kubisubiramo. Iswime urahita. Icyo mfase reka ta. Iyo gusa. None ibyo noneho kugucyaha noneho. Uzi ko ugiye kuba inyangaguhanwa. Uzi ko ugiye kuba inyangaguhanwa wowe. Rero reka nkwereke. Niba utangiye kuba inyangaguhanwa. Reka nzakureke. Reka nigendere. Uzandeke. Reka nigendere. Uzandeke. Wumvisha ari ibintu bikomeye wenda uvuze. Yego. Ukagira ngo nishe abantu. Yewe niko se babuja. Yewe ahubwo udatuma mvunika guseka. Ubundi se irinze kugureba he? Ego baba we, mbega ibintu mbonye, mbega ibintu mbonye. Yewe nari nzi ko ari jyewe jyenyine wabibonye, naho kumbi n'umugabo wawe yabibonye. Erega ni mu giherekegwe wivuna. Yewe narumiwe. Babuja urasigura kumva wowe ubonye inkuru yo guseka nawe wasetse wanitse uje kunyandikira menya hano ku buryo kuko niba isimi iguye ubundi nicyo kibazo. Usundutane he na shobuja. Nkabona mwirwa mukurubana mumeze nk'ibiziriko by'intozo. Nta n'isoni nabo bameze nk'ibikeri bigenda bishoreranye bijya mu mazi. Ntashinyitse washinyanze isobuja aranshingaho nawe ukaza kunshinyikira amenyo. Kuno nawe ubonye ikintu uje wasetse uzi ko ngira ngo ntakantu kazima kandi wari ubonye. Wajya useka ibintu bifite umwanya n'umumaro, urabura gukora ibyo ukora umucane imbabura abantu barye. Waje wasetse nawe uri kumva mbese ari ikintu gikomeye wari urimo uraseka. N'isoni mabuja ubundi nyoko buja nkaho nimpava muzahamagarana. Mva shobuja aca wakabiza nawe waca ukabiza. Iswimi iraguye ubonye icyo utazi se ubundi? Mbwira ikintu ubonye wowe ni kuri njyewe utazi. Kuba iswimi iguye icyo mfite se ufite ni kimwe gitangaje ku buryo mbonye washinyanze waje watsekeye. Ubundi se ubwo iguye waragufashe iki? Wavuze ngo nagusetse ariko reka guseke cyane. Isumbi iraguye pe, uri aho ngaho mucigati. Erega ni mu gihe wawiriye wiryaga. Reka nigende. Usigaye ufite umwanya wawe gusigaye usubiramo ukayigenda wivugisha ubwo bugambo. Urabona iranshinze y'umukobwa we. Usigaye unyubahuka njyewe, usigaye unyubahuka ku buryo umpagarara hejuru ukanshinyikira amenyo. Sinzi isime ubundi isume yabaye iki? Ko numva mwayigize akumiro. Uri kubona ari ibintu bikomeye muri kino gipangu. Umva ni wowe noneho. Ndabona ushaka kuzanzamuraho umutwe ufunze nka sobuja. Ndaje. Wowe na sobuja ndaje mbereke. Wowe nubwo akazi isigaye ikinga hejuru. Isime yawe ukumva amenyo yayanditse aha ngaha. Ndaje ariko na sobuja. Reka mbanze njye ko ubundi ndaje mbereke. Mwamwantereye.